Shuti muteze amatwi radio muri rero tugeze kuri ya saha y'ikiganiro nabasezeranije ikiganiro muri bugezweho n'urubyiruko rw'u Rwanda ruvuga kuri radio rumuri nkuko nayo babwiye buri wa gatatu. Ubu rero abari butuganirire bamaze kugera muri studio bamaze kwicara nkabangira ngo mbahe ijambo mu kanya gato. Ni babiri bakaba bafite ibintu bagiye kutuganiriraho bijyanye n'ubuzima bw'igihugu ndetse n'ibibazo biriho mu gihugu. Reka mbanze mbahe ijambo babasuhuze kugira ngo twumve niba mikro zabo zikora neza. Reka duhere kuri Manirakiza Pascal. Mwiriwe Pascal Manirakiza? Yiriwe neza Simpunga, ndagusuhuje kandi nsuje n'abanyarwanda n'umuvandimwe Eric tugiye gufatanya ikiganiro. Urakoze cyane, ikaze uyu mugoroba wo kuwa gatatu tariki 3 Kamena 2020 aho nyine mugiye kutugezaho ikiganiro tuzi ko kiriwe kiza nk'ibyo mwatugejejeho mu minsi yashize. Reka duhe ikaze na Eric Maniriho nawe atusuhuze twumve n'ibyuma iwe bikora neza. Eric, komera. Mukomere bwana Simpunga, ndabasuhuje, ndasuhuza mugenzi wanjye tugiye gufatanya ikiganiro, ngasuhuza n'abanyarwanda bose aho bari hose mu Rwanda no mu mahanga. Mbashimira kandi mbifuriza kugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Murakoze namwe kuba nyine muri studio ya radio rumuri kugira ngo mutugeze ikiganiro cyiza mwaduteguriye. Ariko nkuko mwabisabye ya ndirimbo ibanziriza ikiganiro reka maze nyishyireho maze muyumve muhite mukomerezaho nyine ikiganiro cyanyu. Ni ukuri, ndirimbo ukuri ya Byumvuhore Jean Baptiste. Bikamubabaza cyane.
aryamye yibaza byinshi kubyazinduka benshi umutwe akawuteka bimwe bikamurira atera ubwoba abanyakuri bagaceceka akaguma abeshya gacya kibeshya uwo niwe ukomanga kwagize ubwoba dore iki gihe tugezemo muntu yirukanye ukuri kose yakumva ugukuza ukaba umwanzi oya oya ntabwo bikwiye kwababeshya baturushijwe hejuru tugaceceka ukuri kukajya kwihisha nyamara natwe tubiziho yoberwa impamvu tudahuza ukuri ni kumwe si kubiri bitagira inzara bibumbatira isimbi ntugatambuke sinshaka gushyushya imitwe y'abana sindahira nk'ababeshya sinisigihuha nk'abariya simbeshya nkase muhanuka sinsakuza nk'abavugi. nyuma y'iyo ndirimbo nziza rero ya Jean Baptiste Byumvuhore ndagira ngo duhe urubuga duhe rugari urubyiruko bwana Manirakiza Pascal na Eric Maniriho batugezeho ikiganiro bateguriye uyu munsi. Eric Maniriho, Pascal Manirakiza, ijambo riryanyu. urakoze cyane Simpunga, ndagushimiye cyane ku mwanya uduhaye kandi nshimiye n'abanyarwanda baduteze amatwi no ku mwanya wabo. Tugiye kuganira umuvandimwe cyangwa se umuhanzi nkunda cyane n'abanyarwanda bakunda udahinduka udahindagurika utagerana na politiki cyangwa agenana n'ibigezweho by'ubore. Ari indirimbo nziza cyane yitwa Ukuri. Ese buri wese ahari yakwibaza niba avuga ukuri, niba kuvuga, cyangwa se niba ashaka kumva ukuri cyangwa se ashaka kumva ibyo ashaka kumva. Ukuri rero umuhanzi aravuze ngo ntabara kugira ngo nta n'umuhanga ukurusha abandi, kuri ni ukuri gusa. Rero hari ikintu abanyarwanda dufite ikibazo cyo kutumva ukuri, noneho ahubwo tugashaka iteka gushaka abantu dutsindira ibyo tudashaka. Byabayeho muri sosiyete nyarwanda ndetse binabaho n'ubu. Rimwe dutekereza ko nabanje gutekereza ko hari ari uko sosiyete yagomba kuba imeze, cyane ko abantu batari barize muri aya mashuri asanzwe y'abazungu cyangwa se muri aya mashuri yadutse. Ariko ngiye gusura inyuma nsanga ngo kera habagaho inyangamugayo hakabaho n'imfura, kandi koko nanjye nkuze mbona hari abagabo b'imfura bacaga imanza zibiri cyangwa se bagakemura amakimbirane yabere muri quartier nta kintu basaba, gusa ikibazo cyabo bakajya kubareba kubera ko bari bazi ko ari imfura, bagira ukuri bararama. Noneho tugize abanyepolitike tugira ikibazo cyo kutagumya gukunda ukuri no gukurikiza, bitugeza ku bwicanyi ndetse bunakomeye cyane kuva kuri za Rucuju kugeza uyu munsi. Abanyarwanda dupfusha abantu benshi
habamo ibintu bidashobora umuntu adashobora gusobanukirwa. Ariko uyu munsi naje kubaza abanyarwanda no kwibaza, nibaza ngo ni nawo umutwe w'ikiganiro, ni uruhe ruhare twebwe twagize muri aka kaga turimo, abo muri opposition, abo uri mu Rwanda, abe ari uwabuzabe, aba ari utarababuze, ariko nta n'umunyarwanda utarabuzabe. Ariko ni uruhe ruhare twagize twebwe nk'abantu, twebwe nka rubanda? Turi cy'abanyapolitike, ahubwo buri wese yibaza ikibazo, umunyapolitike akibaze, umupasera akibaze, umupfuma akibaze, buri muntu wese urwego arimo arwibaze. Ni uruhe ruhare twagize cyangwa se dufite mu kaga abanyarwanda turimo? Abanyarwanda rero turi kumwe na Eric, turafatikanya muri iki kiganiro, ariko buri wese yibaza ikibazo. Uko abantu bari muri opposition cyangwa se bari hanze batemeranya na FPR, banenga ibintu byose ni FPR. FPR ahiri ibintu byose ni opposition. Igihe twabonaga ubwigenge tubukesha intwari nka Kayibanda n'abandi, ikibazo twese tugishira kuri leta ya FPR ku gitugu cyayo, sore kuri leta ya cyami, kuri ku ngoma za cyami, byose tuvuga ko ari cyami yabikoze. None se nyuma ya cyami niyo yaje Kayibanda na guverinoma. None se amakimbirane yose yabaye kuva muri 59 kugira muri 94 nabo tubara bafite ubutegetsi. None se ibyaba ntitubizi? Abatutsi no baraje bitwa abatutsi, baraje kumbe na kiriya hanga abanyarwanda babyumve. Ngiye ntabwo nemera ko abirabura ubwaba ari ubwoko. Ibyo utuna abatutsi n'imiryango, kandi mu mateka nagize amahirwe kumenya, namenye ko abatuna abatutsi n'umwami w'u Rwanda zababwira ingaruka mu kiganiro ashobora kuba ari Kirima Rugwe, yabikoze nk'ibyiciro by'ubudehe. Kuko ibyiciro by'ubudehe ubu ngubu hari abatindi nyakujya, hari abifashije, nawe yabikoze nk'ibyiciro by'ubudehe. Kandi ntabwo ari mu Rwanda gusa, uje no mu Burayi, ibihugu byose mu mateka nize, nasanze ibyo byiciro byabagaho burya, byabagaho nguko n'umuhanga Karere Marx yabivuze. Burya igihugu nta sigira abakandamije n'abakandamijwe, ni ubwoko bw'abantu usanga bwarabaga ahantu hose. Mu abazungu, ariko nk'ubwoko nemera ko abazungu ari ubwoko, abirabura n'ubwoko, abanyaziya n'ubwoko, abirabura twe turi ubwoko ibindi n'imiryango. Nta bwoko mu by'ukuri usanga twebwe dufite, kuko dusanga duhuje ibintu byinshi cyane, nta bwoko muri rusange. Ni nuko mbibona n'udashobora kubibona ukundi, ariko nta bwoko. So impamvu uvuze ibyo ngibyo ni ngombwa ngo rero turebe ukuri kuruta ibyo nshaka kumva. Yewe nk'umuhutu nshobora gushaka kumva ko abahutu aribo barenganye kuva kera, ariko se koko nibyo? So abatutsi bo babereho kurenganya gusa? Ese base abahutu bafite n'ukubera abatutsi gusa? None se ibibazo abatutsi bafite bura kuko n'ukubera abahutu? So ni ngobore ngo twemere ukuri, turebe ukuri kiganiro cy'urubyiruko. Ariko ndashaka ngo ahubwo kibi cy'urungano, noneho buri wese mu rungano rwe atekereze mu rungano rwe, noneho buri wese araza kwisangamo. Ariko cyane reka ndebe ku rubyiruko, kuko ikiganiro ari n'icyo rubyiruko. Reka mbaze vraiment bene wacu b'urubyiruko, mubona koko tuvuga ukuri? Ese koko ni uruhe ruhare twebwe dufite? Nuruhe ruhare? Kuko ejo hari ukuntu amateka azaba atubaza. Uyu munsi turi urubyiruko, turi abasore, ariko nitwe tuzaba dusheshe kanguhe. Aba babyiruka turusha imyaka 10 cyangwa se 20 bazaba batureba. Ntabwo tuzaba tukiri urubyiruko, ariko tuzababwira ngo twakoze iki muri iki gihe. Icyambere cyo hari ibintu buri cyanga cyangwa se buri gihugu kigira inkingi cyubakiraho, wenda nabyita nka liberite, ubwisanzure. Murabizi ko ni ntabwo ikomeye, cyangwa se justice, ubutabera. Ibyo bintu n'urugero iyo bidahari cyane nk'umuntu wize, ubona ko ibyo rero byose nta kintu kiba gitunguranye, nta kuvuga ngo hari ibitangaza bizaho hakaza amahoro burya agira aho akomoka, igihugu kikagendera ku mategeko, none abantu bakagira amahoro, niko bigenda. None mu by'ukuri n'uruhe ruhare dufite mu kaga katubwiririye? N'uruhe ruhare dufite? Mu by'ukuri hari ibintu tugomba kubanza tukemera ukuri kw'amateka yacu,
tukanaremenya ko ibyatubayeho ari umusaruro w'amabi twakoze nka societe. Ko ntushobora kwicara ngo uvuge gusa ngo abahutu bapfe kugira mu kaga gusa. Oya, ntabwo abatutsi bapfe kugira mu kaga gusa, ntabwo ababyeyi bacu bapfuye gupfa gusa. Hari impamvu yageze abantu bageraho baraturika baricana. Uko niko kuri. Urubyiruko rero cyane rugomba kubyumva. Rimwe n'imwe tukibaza bya bibazo biri fondamentale, bya bibazo fatizo. Bidufasha kujya muri deba, tukava mu marangamutima, tukibaza ibibazo bikomeye, kabishwe naho byaba bitemeranya natwe. Ari ukuri n'ukuri. Bavandimwe mbabwire, ukuri ntabwo bakwizera. Ukuri barakumenya. Ukuri barakumenya, urakureba mu maso avuga uti ukuntu ukuri. Byumva rero yavuze ngo ntabara kugira. Gushobora kuvugwa n'uriya yavuze ati n'ibiganza bitagira inzara bibumbatira isimbi. Ukuri gushobora kuvugwa n'umututsi, gushobora kuvugwa n'umuhutu, gushobora kuvugwa n'umutwa, gushobora kuvugwa n'umuzungu, gushobora kuvugwa n'umwirabura, gushobora kuvugwa n'umuhinde. Ukuri ni ukuri nyine. Ndasaba rero urubyiruko cyane Rwanda rw'ejo, iki nicyo gihe cyo kureba ukuri kw'amateka yacu. Nicyo gihe cyo kwemera ibyo abitwa abatutsi bakoze bakabyemera gutyo, ibyo abahutu bakoze bakabyemera gutyo. Bibe byiza cyangwa se bibe bibi, tubyemere gutyo kugira ngo tujye mbere. Naho ubundi nta hantu tujya, nta na hamwe. So ubwo rero nasaba vraiment umuvandimwe Eric turi kumwe muri studio. Mu by'ukuri umuvandimwe Eric, iyo urebye mu mateka yacu ukagahera ku ngoma ya cyambi, hari abatutsi rwose bumva ko ingoma ya cyambi ari ukagomba kuba. Hari n'abahutu iyo tugeze muri 59 kuzamura kugera 94, abahutu muri rusange babuze ubutegetsi bumva ko ntako batagize. Ese bakora iki? Ibintu abanyarwanda byatubayeho nta ruhare twabigizemo nk'abanyarwanda. Sirike muvandimwe twaganira aha turi mu Rwanda, turi muri deba, turi mu kuri. Aha duhagara turi mu kuri kuri radio Urumuri, radio yanyu mukunda ibabwira ukuri. Natwe twaje ngo tubabwire ukuri, twibaze bya bibazo bikomeye. Kabijwe n'ubwo hari wabatemeranya natwe, si ngombwa yemeranye natwe, ariko twe tuje kubabwira ukuri. Tuje kwibaza ibibazo biri fondamentale. Nuzashaka azane twongere twibaze. Nutemeranya natwe uzareke radio Urumuri, ubwo umwanya nawe uze wibaze. Turi mu gihe cyo kujijuka, aho bujijira ari ubushake. Umuntu ashobora cyane abize cyangwa se afite access kuri internet, umuntu ashobora kwiyindira agashaka ukuri. Nimba bavuze ngo se FPR yisha abantu, ntukeneye kunyizera ko pura ko Pascal nabivuze, ahubwo tangira wishakashakira. Nimba bavuze ati koko burya abahutu bakoze genocide, genda ubyishakire, ejo uze kuri conclusion. Ndakagira gutwara mu kigare ngo wowe ngura umututsi tekereza gutya, wowe umutu tekereza gutya, ahubwo ngwino wibaza ibibazo ugira se koko ingoma ya cyami yahatse abantu. Nese abahutu bakoze ubuja, nese abatutsi gusa bishwe gukora abatutsi gusa, aho tuse gusa bayingotini zabatsembye kubera ko ari abatutsi gusa, ari abahutu gusa. So none twibaze bya bibazo. None se umuvandimwe Eric we ndayanywa nakavugise, none se Eric mu by'ukuri ibi byabaye mu Rwanda kuva kera nta ruhare twebwe twabigizemo? Muvandimwe Eric ijambo ryawe. Urakoze Pascal Mane yakizako ijambo. Urakoze kandi kubwa incamake utanze. Ni incamake ifite agaciro kandi isesenguye neza. Urabivuze neza uti hano ni kuri radio Urumuri kandi tugomba kuvuga ukuri. Nibyo koko urumuri n'ukuri birajyana, n'ikinyoma n'umwijima nabyo bikajyana. Ndagushimiye rero kuri iyo ncamake utanze uje ku Banyarwanda. Ngewe rero uko mbibona nuko ibyo uvuze by'ukuri koko ukuri kumaze kuba aho kugira ngo kuba ikintu cyakemura ibibazo, kumaze kuba ikibazo ahubwo giteza ibibazo. Kubera yuko ntabwo wenda ndavuga ngo ninjire cyane mu bintu byo ku bwami, ariko mfiteho ibitekerezo kubera ko ntabwo mbizi, ariko nk'uko wabivuze ariko nakoze ubushakashatsi. Urabona rero ukuri ni ukuri, n'ikinyoma ni ikinyoma.
iyo witegereje neza ukareba kuva muri za 59 ukazamuka za 73 ukagera muri 94 ubona haragiye haba ibintu justement bidasobanutse. Ariko none wakwitegereza neza ukavuga uti mbese abanyarwanda bazi ukuri cyangwa ukuri barakwirengagiza? Kubera iki ibi bintu ari ibintu biba bisa n'ibigiye kwisubiramo? Kubera iki kinyoma gishobora kuva muri 59 kigahera muri 94? Ubwanje rero nkareba nkavuga nti abanyarwanda uzitegereze neza urebe n'abatwumva bazatubwira abanyarwanda ntabwo ari uko batazi ukuri, ahubwo abanyarwanda tufite ikibazo cyo kwigira abantu b'indeba no kwirengagiza ukuri bagufite banakubona bakuzi ariko bakagerageza kukwirengagiza. Tekereza ko icyo kintu gikomeye cyane kuri sosiyete y'abanyarwanda, kwirengagiza ukuri kandi ukuzi. Ukagenda rugasanga wenda kumva muvandimwe n'icyo wenda reka wenda ntegereza ko twatanga nk'urugero kuri iyo po yawe kujya kwirengagiza ukuri hari ukuntu mbibonye. So reka twibone nk'ikibazo. Urabona hari ikibazo cyitwa jenoside ubu ngubu jenoside ubu muri ikibazo mbona gikomeye cyane abanyarwanda baraniwe kumvikana kuri ayo mateka. Noneho FPR gifata nk'intwaro rwose ikoresha muri politike. Bona hari abamanyara ari kuri the Rwanda nayibonye bafashe ikibuga kinini, noneho umuntu umeze nk'umupolisi agifashe cyanditseho jenoside berekana ariko kirisha undi muntu. None bakigize vraiment jenoside barayifashe bayigira nk'ikoresho cyangwa se nk'intwaro bicisha abandi bantu. Ariko mu by'ukuri hari abanyarwanda bari hanze, ntabwo abantu bose bari muri FPR, ntabwo abantu bose bafite inyungu muri FPR. None Eric ugereranije mu by'ukuri wari mu Rwanda n'utari mu Rwanda afite umubyeyi we, kandi ababyeyi akenshi ntabwo umubyeyi burya kubeshya. Iyo mwicaranye akubwira ukuri mu by'ukuri. Kuba abanyarwanda nubwo ubu twirirwa tujya muri za dusiragira tujya hehe umwaka ugashira twicana dufunga abantu bafungwa, abantu bicwa, ngo abandi bashinjwa, dutakaza amafaranga mu nkiko ngo umuntu apfubye jenoside yavuze ukuri gusa. Mu by'ukuri weho utekereza iki nk'ukuri? Mu by'ukuri nawe uzi amateka y'abanyarwanda ejo bundi 94 nk'abanyarwanda mu by'ukuri ubona twakitwaye dute? Ni ikintu cyoroshye vraiment, ni ikintu cyoroshye kuba umuntu yahagarara akavuga ukuri. So sinzi wowe uko bitekereza, nanjye ndavuga uko mbitekereza, ariko watanga urugero aho ngaho vraiment. Urakoze. Urakoze Pascal. None se Pascal uragira ngo ibyo nakubwira ni ibintu bigaragara kandi bibonekera buri wese. Uti gute? Ukuri ni ukuri, ariko uko nabivuze iyo umuntu ayigize ntibindeba ntabwo bimureba nyine. None se ndaguha urugero, iyo umuntu agiye uzi kwazi ibintu ukavuga uti ariko njewe nzi neza ko, kandi nawe ubwabizi ukavuga uti nzi neza ko wabonye FPR iri kwica abantu n'urugero, ibyo bintu kubera ko utabivuga akakubwira ngo no, ngo njewe ngo batazanyicira, nawe watinyutse kuvuga ahubwo agatangira no mwahurira no mu nzira agatangira kugukweba ngo ngo batazaza kukwica ngo naje nkabigenderamo. Noneho ukareba ukibaza uti se uyu muntu afite ikihe kibazo? Niyo mpamvu vraiment nawe uzishire mu mwanya wa FPR niyo mpamvu burya ikaduhingagura n'aha ngaha. Ibaze wavuye mu Rwanda, wumve wavuye mu Rwanda uhunze uri kuvuga uti batazanyica, ndase umuntu yanakubaza uti kwe kutavuga uti bari kunyica, ibyo nta kibazo, ni reaction iri normal. None wagera no hanze ugatangira kuzana ibindi byitwazo ngo wariko ngo mfite mwene mama, ngo rose ngo mvuge ngo banyice, ngo nakazi kayo ngo bazakwicira. Azukuri adashaka gushira ahagaragara ariko arangiza akabikwera. Niyo mpamvu nawe uri FPR uri kuri butegetsi nka FPR tuvugisha ukuri. FPR yafashe ubutegetsi na umugani wa Evode na amabandi yitwaje intwara za gufata ubutegetsi.
none se ni gute wabona umuntu wabura gusenya urugo rwawe ngo ntagutize umuntu? Natwe tubigiramo uruhare, hari aho twisenyera. None niba turi kwisenyera se ni gute FPR itaza kudufasha kutusenya kugira ngo tugire vuba? Niyo mpamvu uzajya kubona ukabona rwarakabije, umugore we bamubaze akagenda akavuga ati FPR nta muntu yakoze. Ukabona Gatsinzi araho ati mwampunzi mwe muri Zambia na hehe no muri Zimbabwe ati mutahe, FPR ni abantu b'u Rwanda, bati ni abana b'u Rwanda, ati ni abatagatifu mutahe. Ukajya kubona ukabona abo ngabo bande niba ari bagatabazi bari kwirirwa babirukanye, bari kwirirwa bari gusaba imbabazi kuri za twita ati mwidishe nyakubahwa mwidishe. Ibyo ni ibintu, izo nokaziyo FPR igomba guprofita. Niyo mpamvu jitoma ibintu FPR dukorera natwe usanga tubifitemo uruhari directoma cyangwa indirectoma, ariko amahirwe menshi tuba tubifitemo uruhari directoma. Ni gute umuntu azaka kwicira ukaba udashobora kuvuga ngo uyu muntu yaranyiciye? Ibyo ntabwo bishoboka. Tuvuga uri mu Rwanda birashoboka, ariko ugeze hanze noneho ubonye n'umuntu uri kuvuga ni wowe wa mbere ukuza kumubwira ngo bazakwica, ngo ngo Pascal we ngo bete ngo uracyari umusore ngo banza ngo ubyare ngo akana ngo ushaka umugore ngo batazakwica ngo ntuzagira ikintu ufite, ngo rike we ngo sindicarana nawe ngo bataza kukwica ngo nkabigenderamo ngo nta kintu navuze. Urumva rero aho ngaho ni ikibazo kiri, ni iryo pfundo ry'ikibazo niko mbibona. Urabona bakaza bakakubeshera, tuvuge njewe ndavuze Eric, ndavuze nti okay FPR yisha aba bantu, okay ibi bintu ntabwo bigenda mu Rwanda. Noneho FPR ikaziga cinyuma nkuko babivuze by'iyo ntwaro yayo genocide gukandamiza abantu, batavuga ibi bavuga ibigenda ibitagenda pardon kuri FPR, bati afite ingengabitekerezo ya genocide, bati yisha abantu cyangwa wisha abantu. None yibaze ku myaka yawe Pascal, wibaze ku myaka yanjye, jewe Eric FPR inshinge ingengabitekerezo ya genocide cyangwa inshinge genocide n'indangiza nceceke mvuge ngo ninongera kuvuga noneho bazaza kuntwara. Ubwo subura umuntu muzima. Iyo rero ubyemeye ukanaceceka, iyo ngiyo ni okaziyo nziza cyane kuri FPR. Nyine bazaza bakunige. None se deja wowe wamaze kwiniga kubera ko watewe ubwoba n'ibintu bari kugushinja bidashoboka, wowe ugira ubwoba nyine uravuga uti none ndabigenza gute? Nawe uri FPR ifo kwishira mu mwanya wa FPR, FPR iraza nyine igaprofita okaziyo ikavuga uti ubwo yamaze kugira ubwoba twavuze ko yisha abantu, ko afite ingengabitekerezo araceceka yeme. Ubwo nyine ugasanga FPR ikuzikaniga abantu nk'intama, ikabavuga ibyo bashatse bagaceceka, sinzavuga, bamwe bagatangira kujya gusaba imbabazi bakajya gupfukama. Urumva izo ni okaziyo FPR idashobora kurata. Kandi sinzi niba video ndi kuvuga wishire mu mwanya wa FPR nawe ari wowe n'uburyo yafashe igihugu, uraza kumva nyine logique ya FPR ko ari normal. Nuzaza ugasanga muvandimwe Eric, sore muvandimwe Eric, hari ikintu kindi kiri ngomba ngunda kwibaza buri ikibazo nkunda ko niyo cyaba cinkura muri comfort zone cyangwa se rwose numva ndashaka kukibaza, ariko nkunda kwibaza n'iki kintu shingiraho mu kwibaza. None ubundi ku FPR yo yaje igatera, ese buriya leta ariho yari shyashya? Ese buriya reka tujye mu gisirikare, numva ngo umuntu ari mu musirikare ari ukomeye ariko none ruhashya. Se none buriya leta yo yari hari yari normal? Subundi abatutsi koko bari bafite ubwisanzure nk'abatutsi? Nese abatutsi babagaho nk'abahutu bundi mu bisanzwe? Ese nta karengane bagiraga? Iki kintu ntekereza ko abahutu batinya kugikoraho deba no kukiganiraho. Hari uruhare muri iriya ntambara, hari uruhare rwa FPR ubwayo nka FPR n'imitekerereze yayo. FPR mfite uko nyinenga, ariko se leta yo buriya yari sasa? Leta yari iriho? Ese yakoze ibihagije ngo FPR ngo aba impunzi zari zarahunze zari mu cyiciro cy'abatutsi zitahe? Ese leta yakoze ibikwiye? Ese byari byo koko ko umuntu wari nk'umukuru w'igihugu avuga ngo ikirahure cyaruzuye?
so ubu niyo cyakuzura ntitwaza twese tugakwirwamo ahubwo ibibazo byacu tukabisangira n'ibyo tukabisangira. Ese uko byari byo ngo umuntu ahangara abwira abandi banyarwanda ngo muzafate passport cyangwa se mu muturiyo mutuye, ese iyo biza kuba ari wowe babwira cyangwa se umunyarwanda wowe ubyumva byaza ko wowe babwira bari gukora iyi reaction. So integeza ko tugomba kwibaza ibibazo byose kuko bikubiye mu mateka yacu. Ese koko hari usanga n'abandi batutira urugero batumva, usanga bavuga ngo revolution ya 59 ngo niho genocide yatangiye, ukumva vraiment yirengagije kaga kose abatutsi abahutu barimo. Abahutu bari bafite second citizenship cyangwa se bari abaturage ba kabiri, bari supepre, bari abantu b'abagaragu. Uwaremye abahutu burya ntabwo ari abahutu, ntabwo ari ubwoko. Abahutu ni ingoma ya cyami yabaremye, ibagira abagaragu, yafashe ibyiciro kimwe cy'abaturage bayo itamo kimwe kukigira abatware, ikindi kigira abagaragu. Ibyo rwose ni politiki ya cyami niyo yaremye abahutu. Abo bantu bari bariho bakandamijwe, abantu batagira ubutaka, ahubwo hari abantu bafashe imisozi umuntu bakagukeberaho ku buryo nge nahoze numva mu nyakubahwa Twagira Mungu bisobanura ko niba Twagira Mungu n'umwe mu badamu umukobwa wa Mbonyumutwa twavuga ko abantu bajyaga konsa ku buryo umuntu abyara ntiyongereze n'abana agakenera abagari bwo konsa abana. Nta makuru y'Abanyarwanda abahutu bahinze shiku, abahutu bakoze bari abantu basuka mu ciciro gikandamijwe. Ibyo byose bagomba gukora revolte yabi y'amaraso, yabi mu mahoro. Iyo umuntu akandamijwe ntabwo afite amahitamo yuko yakwigenga, ahubwo umukandamije n'umuha amahitamo. Iyo umukandamije cyane ukanga ko mushobora kuganira cyangwa ukumva ko ntacyo mupfana, wahaguruka n'intwaro, nuko biba bimeze, niko kuri. So none reka abahutu wababwira iki mu buzima barimo? Ese nta ruhare babugizemo? Abatutsi bababwira iki mu buzima babayemo? N'imfu bagize, n'imfu natwe twagize nk'abahutu, ko abanyarwanda twese twaratakaje. Nta ruhare twaba dufitemo. Mbabari uhere 59 umbwirire abatutsi, ubambwirire abo bantu batemera ayo mateka, batumva ko bumva ko abantu bakayibanda bagomba kwemera bakagoma mu bucakara. Ubambarize niba koko babona bikwiye ariko byagomba kuguma. Umwongere umubwire b'abahutu bo kuva 94 kugera muri 90 numva ibintu byose bishira kuri FPR. Niba abo barisasa amateka yacu tuyarebe mu maso, twibwiza ukuri. Nta wundi muntu uzatubwiza ukuri, ibibazo byacu tibizakemukira muri Loni Security Council nta kizakemura. Ije kurirwa tugenda tubunza ngo mwemere ko batutsi ari bapfuye gusa, ngo mwemere ko bahutu ari barenga. Ibi ntacyo bizatumarira. Abanyarwanda nitwe twatakaje, dutakaza abantu, dutakaza ibintu, n'ubutahane hatagira igihinduka nitwe tuzatakaza. Security Council haba nitwe tuzongera tugatakaza. Ngira ngo mbaru urebe ku batutsi kuri revolution ya 59 ubabwiza ukuri, ugaruka ubwiza abahutu ukuri, none twebwiza ukuri nk'abanyarwanda. Murakoze iri kijambo ryabo. Ahubwo nde nibaza urakoze Pascal kongera kunsubiza ijambo. Ndagira ngo wenda mbere ku ngoma yabayeho mbere ya genocide, mbere ya 94, kubera ko ntekereza ko ibyo bibuze kunyorohera. Ikintu nakubwira aho ngaho nuko deja ntabyera ngo kubera ko nemera yuko hari amagambo yagiye arakoreshwa n'abayobozi b'igihugu atari ngombwa, kubera ko iyo waba uri kose, iyo waba uri hose, naho waba uri hose uri umunyarwanda, u Rwanda ni urwa buri wese. Nta munyarwanda usumba undi, usibye ubu ngubu cyangwa se na kera ndi kubona bisa n'ibiri gushaka kwimikwa. Ni naho nyine usanga habera ibintu bikomeye. Ariko ahantu itandukanye riza kuba nuko niba umukuru w'igihugu aravuze ati wenda ikirahure kiruzuye, nibaza ko nyuma mu mateka mfite yaje kwisubira, haravuga ati wenda bashobora gutaha. Bashobora noneho gutaha, yisubiraho, nibwo yemeye amasezerano ko impunzi zigomba gutaha, abantu bagomba gutaha. Noneho ahantu ikibazo kibera
jisitoma nk'uko nakomeje kubivuga ni ukuntu abanyarwanda bazi gukina ikintu twakwita kamucerenge, bakaza bakakubwira ati ngiye gukora ibi nyuma ngakora ibindi. Aho ngaho ndaza kugaruka niba uraza gusanga ikibazo ahantu cyabereye gikomeye cyane. Niba umuntu yaravuze ati ikirahure cyuzuye amazi, okay, byari ikibazo. Nyuma aza kwisubira aravuga ati abantu noneho ni batahe, asinya n'amasezerano y'amahoro. Noneho nyuma abantu basinyanyaga amasezerano baciye inyuma, ahubwo baramwishe. Niho rero hazi ikibazo jisitoma ko ku bibazo byo mu Rwanda. Ikibazo cya mbere, ipfundo ry'ikibazo, umuntu kandi mpamya ko ari Kagame n'abambari be wishe perezida kandi amasezerano y'amahoro yarasinye. Niwe pfundo ry'ibibazo byose by'u Rwanda kugeza amagingo. Noneho ndagaruka ku kibazo cyo kuvuga ngo abanyarwanda no ikirahure ngo cyuzuye amazi. Mugenzi wanje Pascal ndagira nkwibutse ko iyo mvugo nuko itakoreshejwe na vocabulaire imwe, ndagira nkwibutse ko na Kagame yayikoresheje na guverinoma zigiye bavuga ngo abanyarwanda ngo ahantu igihe habaga ikintu bita cessation clause ya HCR ngo abanyarwanda babureho ubuhungiro. No mu Rwanda baravuze ngo iho bari ngo nibashaka ntibaze ngo ariko ngo bafate passport yiyo bari ngo bature, ngo ariko ngo ntibashaka ko ari umunyarwanda wongera kwitwa impunzi. Usibye ko yakinye n'amagambo ariko nawe nibyo yashatse kuvuga. Urumva rero aho ngaho ni usanga hari ipfundo rikomeye nyine, usanga abanyarwanda tugenda turi gusimbuka cyangwa tukariberereka. Umuntu niba asinya amasezerano ejo umucinyi muramwica, none se ubwo washaka giki? Urumva nuko hari ikibazo. Noneho nkagaruka nkubwira nti ibyabaye muri 59 muri iyo yiswe revolution, nje ntabwo nyimetiriza neza, usibye ko ngikora ubushakashatsi ariko nzamenya ibyo ari byo. Gusa ikintu nahamya ni kimwe, nta mateka n'aya namwe aba ku banyarwanda cyangwa mu Rwanda abanyarwanda batabifitemo uruhare. Yaba abahutu baba babifitemo uruhare kubibaho, yaba abatutsi, bose ni kimwe. Nge ntawe ndengera, je bafu, ariko bose ibintu byose biba ku banyarwanda n'ibintu biba ku Rwanda bose usanga babifitemo uruhare. Kuko nyuma yo kwirengagiza ukuri usanga abanyarwanda bafite ikintu bita kugambanirana n'ubugambanyi yaba hagati yabo, ugasanga nibyo bintu biri kugenda biri gukurura ibibazo bya buri kanya, ugasanga amateka asa n'ari kwisubiramo. Ndumva ari uko nguko nabivuga muri make Pascal, keretse niba wenda haraho ntasobanuye neza ushaka ko nabesa yawe. Muvandimwe rero icyo ndagushimiye ukomeje ku bintu bibiri, nacyo bibazo kirifota amateka dukwiye kujya twibaza. Abanyarwanda ntidufate ngo tumire amateka gusa ngo ujye guhengamira mu cyiciro kimwe, noneho urebere mu ruhande rumwe n'undi ariye mu rundi ruhande, yaho ntacyo twakwiga. Ntidushobora no gukosora ibyabaye, ahubwo ni ngo tubyemere ibyiza bibi. Hari uko muri koravuze uti yes, nka leta nka president ntabwo agomba gukoresha ririya jambo abwira abantu, kandi ntihakozwe ibihagije ngo impunzi zibe zataha koko. Ariko urongerwa ukomurusha ukomane ngasirutse na FPR n'igihe yari yisubiyeho bamuciye w'inganyuma baramwica. Ubundi niyo mateka. Ntabwo hari umugabo w'umunyarigeri w'umuza no muri Nigeria akunda kuvuga n'umuhanga n'umwanditsi, yakunda kuvuga ijambo bita the single story, cyangwa se inkuru igenda ku ruhande rumwe. Avuga kuri danger cyangwa se ku kaga cy'inkuru ngizo. Iyo wihaye kuvuga iyo abanyarwanda bagiye kuri iyo umuntu hagaze ugasanga umuntu yarize, ugasanga yitwa docteur, yagira nko mateka y'u Rwanda agashaka kuvuga rwose single story, ukabona aravuga inkuru gusa yagera ku batutsi, ugasanga rwose nibyo araharaje ati rwose abatutsi. Ariko icyo kose abanyarwanda ngera bararikira kuzumva
Chimamanda Ngozi Nigeria kazi w'umwanditsi asobanura akaga k'ibyo bintu. Nivuze amateka y'u Rwanda vuga uruhare rw'ubwami muri Revolution 19. Nubwo ibitarabaye nkuko we nawe ubyifuza, hagira abantu bapfa, hagira abantu batwikirwa, abandi bagahunga, ariko ni ngo duhere ese ubwami kuki habaye abantu bakajya mu ishuri ariko bakavuga bati tugomba gukora revolution tugakura abantu bacu ku ngoyi. Ntabwo Kayibanda na Mbonyi Umutwe babyutse gusa babayeho neza bari mu buzima bwiza ngo bije vorte ngo bavuge ngo no ngo tugomba ku no. Yes, hari bafite ikibazo. Nibyo koko buciye mu ijambo gatoya. Urabona uzicare kandi ntekereza ko nawe ushobora no kuba narabitekereje simbizi. Kuba uri umuhutu hari ikibazo, umuntu avugiye kuri umuhutu hari ikibazo. Nta kibazo kirimo. Ndayibaza nta kibazo kirimo. Buriya nta kibazo uretse kunjye bwite ijyanjye mbifata nk'icyo cy'ubudehe atari ubwoko, ariko nta kibazo gitoya. Nta kibazo. Nose kubwira umuntu ngo ni umututsi nabyo nibaza nta kibazo kirimo. Nibyo nigeze kuganira n'umuntu avugana njyewe umbwiye ko ndi umuhutu, udashatse kumviza ko ndi umuhutu aho nta kibazo kirimo. Ikibazo ni uko urashaka kumviza ko ndi umuhutu. Ni nayo mpamvu na hano mbwira abantu mbabwira abazungu bagana njyewe umbwira ko ndi umwirabura ntacyo bimbwiye kubera ko ndi umwirabura, ahubwo nushaka kumviza ko ndi umwirabura aho ngaho ni ikibazo. Mu Rwanda rero nicyo kibazo. Dushaka kuvuga ngo umuntu wenda ngo ni umututsi tuvuge iby'amoko sampu, noneho ariko wajya kumva ngo jenoside yakorewe abatutsi. None se keretse noneho iyo bavuga ngo jenoside yakorewe abitwaga abatutsi tuvuge, kubera ko niba mu Rwanda ubu nta moko ahari bagomba guhindura amazina rero. Niyo nta moko yabayeho bakavuga bati jenoside yakorewe abitwaga abatutsi, kubera ko niba mu Rwanda nta moko ahari ubu ngubu, ubwo jenoside ntabwo ari yabakorewe abatutsi, ni yakorewe abitwaga abatutsi tuvuge. Aho ngaho niho nashaka kugira ngo nkubwire wumve ko ibyo twita amoko cyangwa se abantu bita amoko nta kibazo byakwiye gutera, kubera ko yaba Kongo na za Tanzania zifite amoko arenze 20 ariko nta bantu bigeze bicana. Urakoze. Komeza ikibazo cyawe. Urakoze cyane. Aho mu Rwanda ho nibaza ko bibera bikomerera. Nabaye muri Uganda ngera mu bice byo hagati muri za Kampala, Northern na hano mu burengerazuba. Iyo ugeze mu bantu babakakwana urugero bariya abantu bo muri za Northern irako bayidiyabini na baobote bafite ururimi rwabo, bafite umuco wabo. Iyo ugarutse ukagera mu basoga n'abasoga, Abagande bafite ururimi rw'Urugande. Iyo ugeze mu Bagisu bafite uko bavuga, bafite uko bateye. Ariko ugeze mu Rwanda burya nta muntu w'umukakwa ushobora kuva mu bwoko bwe ngo ajye ngo azamuke ajye mu Bakiga cyangwa ajye mu Banyankore. Ariko mu Rwanda niba umuntu yashobora kuba umututsi akaba umuhutu, akaba umututsi akaba umuhutu, akaba umuhutu akaba umututsi. That's a big problem. Ni ikibazo gikomeye. None rero twigarukiye ku mategeko y'u Rwanda yangaya y'urubyiruko ruzi n'abana bazi. Wenda ngibi bya jenoside iyo vraiment nge birantangaza cyo n'ubise umuntu wari uhari mu Rwanda wabaye Rwanda, noneho umututsi wahengo yarize ukumva nawe arashimangira ngo rwose ngo abahutu nta bapfuye, ngo ni jenoside ngo bakorera abatutsi bonyine, ngo nta mutu wapfuye. Vraiment ngiye ikintu gitekereje abantu urabona ngibi hari ikintu bakabona abahutu umuhutu ntiyibuka, nta justice, nta butabera. None uba wumva abo bantu bumva ko ari bicucu kandi babizi neza mu by'ukuri abatutsi barahizwe, bahigwa nk'abatutsi, bicwa nk'abatutsi. Ngewe nari muto y'ibinzabisubiramo, ntabwo njya nibagiriye igenda nice ku irembo ku myaka 5 nkabona imyaka 5 ane hafi kuzuza imyaka 5 nkabona imodoka twatumodoka dutoya twa Toyota zo hasi n'utumodoka twa Suzuki tw'abapadiri bagiraga kera. Harimo abantu b'abasore bo hari za 12 ku mugoroba babyina bashira ibihire hejuru. Cyera abapepeye
nari nusa ntabwo nari nzi ibyo ari byo ariko iyo shusho ntabwo izamva mu mutwe bari abantu ntabwo bari mu birori ntabwo buri bwari ubukwe aho bari bagenda hazi mu kabyaza nakurikiye amakuru yabo nyuma nsanga abatutsi bo barashize uko niko kuri ni amateka y'abatutsi ariko nta mateka y'abatutsi ntayange kuko dusangiye gupfa no gukira ibyo yabayeho ntabwo bigabanya ibyambayeho njyewe ibyambayeho nyuma ntabwo bigabanya na gato ku byabaye ku batutsi ayo mateka ngomba kuyavuga gutyo nkayemera gutyo niyo haba ari umuntu wo muryango wanjye wagize uruhare muri wo bwicanyi bwabo ngomba kubyemera niko kuri nyine kandi singomba kubizira abatutsi bari Rwanda yaba wari warokotse jenoside yaba wari uvuye hanze ntawe utazi uri icyo abahutu bahizwe nk'abahutu ngenda kubwiza ukuri ngiye za 97 n'umunani kubwiye abantu nabonye baziritswe utwandoye bamushize imbere batagarutse ntabwo ushobora kubabara nshobora guhagarara kubwira kuva wenda kuri metero 500 uvuye mu nzu yo mu rugo ujye mu majyaruguru ujye mu majyepfo uburengerazuba burasirazuba hakubwira abagabo baho uburyo kibagiye na n'ubu abana babo ntabwo bazi nkuna gutanga urugero ku mukecuru utuye aho ngaho hepfo y'iwacu witwa umusaza witwa Mani umukecuru witwa Maderena umugabo we musaza ntabwo izina riraza kuza yarafite abahungu batatu yarafite Nsanzimana yarafite Teregare afite Nsanzimana afite Teregare afite na Nsabimana abo bahungu bo ari batatu nta numwe uzi aho bashinguwe banatora bakazana umwe Nsanzimana na Teregare wo batwaye ndebe kamodoka kahagaze nari icu y'inka iri mugoroba mbona kamodoka ka Toyota ka gisirikare zira bitaga Pandagari gahagaze ahantu bari bahagaze bavuye ku rusengero baba Pentecote babinjizamo baragenda bagarutse abonye abagore bapfumushwe ibyo nabonye n'amaso ntabwo byakorwaga n'abandi izari inkotanyi hari izo nkotanyi barabatutsi ndetse hariye bazanaga n'abasivile batunga intoki abatutsi ibyo uko nukuri kw'abanyarwanda abantu bishe abatutsi yes harimo abatekinisiye ariko harimo n'injamwe z'abahutu harimo n'abandi bantu babashomeri baragenda bica abatutsi ku manywa y'ihangu buri muntu wese wamwiciye umuntu ashobora kuvuga ni amateka yacu nk'abanyarwanda tugomba kubyemera uruhare rwa FPR rurazwi uruhare rwa leta yari rwo rurazwi rero nicyo ngira ngo vraiment abanyarwanda ibi nibibandi tukagiye twigira banyoni nyinshi ngo tugiye mu Mariya turire n'urugero nk'ubu ngubu vraiment Eric urayibona nta butabera buriho ushobora kumva akanya gatoya kubera ko turi muri deba rwose igihe ushaka igomba kumbwira uti ufite igitekerezo aho ngaho yes mbabarira kuba nguciye mu ijambo ariko niyo demokarasi oya nta kibazo igihe ushaka igomba uti no aho sinemeranya nawe rwose sinango twemeranye murakoze ubuze 97 98 iyo nisije imbabaza cyane ariko nanone nkunda cyane kubera ko nta mateka yanje ari nako kuri kwanje ubwo rero nizera ko tuzagira n'igihe tukayiganiraho njewe nawe kubera ko iyo uvuze iby'inkotanyi muri ico gihe numva ndi concerne nanje kubera ko ntekereza ko amateka yanje akomeye cyane ariko yabereye muri iyo myaka kandi nawe nizera ko ari uko nguko nkuko twagiye turabisobanura ahantu hatandukanye ariko nizera ko hano kuri radio Urumuri tuzagera igihe cyo kubivugaho wenda njewe nawe cyangwa n'abandi ubwo no kugira ngo profite nabwire n'abadukurikiye ko mu rwego rwo gushishikarije abantu birengagiza ukuri jistoma n'abafite ubwoba ko iyo ari sije nshobora no kuzakora mu minsi iri imbere nshobora kuzakorera kampanye izina ryo narifite ko musangibahe donc izabivuga ngo uwarokotse iki urokokera hehe urokoka nde kugira ngo shishikariza abantu bagira ubwoba bwo kutinya kuvuga amateka yabo n'uburyo barokotse bazashishikare kuza kuvuga amateka yabo
ubwo narinyuze muri ako kantu kubera abantu mbona baza amateka nk'ari amateka twebwe twari tukiri bato twashoboye kubara abantu bashoboraga no kunganira bari bakuze kuturusha bageze bakinumira kugira ngo bumve yuko hari ikintu bashobora kuba bafasha kugira ngo amateka akomeze kumvikana atazanibagirana. Ushobora rero gukomeza ariko nizera ko uwo mwanya wo ndabyizeye ko tuzawugiraho kuvuga mu buryo burambure kuri iyo sije. Urakoze. Ushobora gukomeza. Urakoze cyane umuvandimwe kandi ni igitekerezo cyiza cyane ko hari amateka nta bantu bayavuze. Hari igihe nibazaga nkavuga se abantu bahariya bose barashize habuze n'umuntu n'umwe mbone wanditse igitabo kuri iriya tabi bavuze ngo bazatera abantu bavuze ngo bazatera itabi bishe abantu n'akantu. Niba nshobora kubwira abantu batari munsi ya 40 bo ku muryango unyegereye ntabwo ari imikino. Abantu barishwe abana n'abagore abana b'ibitambambuga. Hari amateka yacu rero tugomba kuyemera. Urabona jistoma turashaka kugaruka kuri rya pfundo ry'ikibazo c'abanyarwanda. Ni ikibazo kiri none se nawe ishire mu mwanya wa Kagame ibaze niba utakiba mu Rwanda intore cyangwa se umuntu ngo nuwa senerije cyangwa kuri ambassade murahuye muhuriye Brussels cyangwa muhuriye aho ngaho Stockholm muri Sweden akakubwira atabahutu mwamaza abantu ugaceceka cyangwa ugatangira kumusaba imbabazi udashobora kumucalenginga nose ubugira ngo bigende gute nyine nitwe tuba turi kwisenyera kandi niwe wisenyeye bazagutiza umupanga gusa njerewe ntibishobora kumbaho niba ari no muri senerije bo bashinzwe gushinja ingengabitekerezo cyangwa ibiki nje ntabwo ushobora kuza ngo umbwire sije ngo abahutu ngo bishe abantu ngo ceceke cyangwa ntagire kugusaba imbabazi. Ndagusaba imbabazi ibyo ntakoze koma. Nzakwereka yuko ngubwire ko abatutsi bapfuye bishwa n'intera hamwe zivanze n'inkotanyi ngubwire ko n'inkotanyi zaje zerekejwe n'abatutsi bari baje gutunga urutoki zikarimbura abantu mu mateka yanje nzi ariko ntabwo zatangira gupfa mu muvandimwe rike ntibibagirwe ko hari n'abahutu batunganya intoki abahutu bagenzi babo. Njye wacuza abantu benshi vrema kubera ko tuganizwa tuye nta n'abatutsi bari bahatuye abantu batungaga urutoki bari abahutu. Ibyo nabyo ahubwo abanyarwanda bajya babimenya kiragiye hari abahutu batunze intoki k'abantu benshi nzi bitwaga bakada bari abahutu. Kero vrema niko kuri bari abahutu rwose na n'ubugiye wumva yakubwira ko batuye akubwira gisekuru cya se na sekuru ugasanga ari umuhutu vrema giye umuntu wicira abantu bo mu rugo wazanye inkotanyi vrema yari n'umuhutu tunaraturanye rwose. Aho ngaho ndemeranya nawe 100% gusa nizere ko abadukurikiye barahishiwe kubera ko tuzagerageza tuzabigimuzi kuko nta mateka yacu kandi twabayemo twebwe osamfu no guhishira ikibi cyangwa se abicanye ibyo nta kintu bitubwiye kandi n'abagira ubwango bazabica tuvuge twebwe nabo batwica ntabwo bazica ibyo twavuze ntabwo ngo batwica ibyo turimo kandi nibutse ko n'abadutuka bari kudutuka kuri za YouTube n'ibiki nongere nabibutse yuko kudutuka ari nko gusuka amazi ku mababa y'imbata cyangwa se ari nko kujugunya ingurube mu isayo y'ibyo. Ushobora gukomeza. Arega muvandimwe icyo nakubwire rike ntihazagire ugutera ubwoba kuko burya ikibazo ntabwo ari kizatubaho kubera ko twavuze ahubwo Martin Luther King nawe icyo kibazo yarakibajije kubera ko ari kurwanya white supremacy cyangwa se ubwiganze cyangwa se ikaranga ry'abirabura muri Amerika. Yageze ku rwego rwo mu ntambara ya Vietnam atangira kunenya intambara ya Vietnam. Yarabizi mu by'ukuri ko azapfa yarabibonaga ko azapfa rwose no muri speech ya nyuma yaravuze ngo I don't care. Aravuga ngo ngiye nshobora kutazagira nayo namwe ariko twebwe nk'abantu tuzagira muri icyo gihugu cy'umwirabura atazi ko ari umwirabura umuzungu ntabizire cyane nta n'umuzungu wabishyiraga umwirabura ashobora kuguma kubaho nk'umuntu cyangwa se uwahoze ari acakaza abantu n'uwahoze ari umucakara abana bo bagahura nk'abavandimwe kandi biragenda bigerwaho nubwo hari ibibazo nyine byinshi birabura byo hotel ariko ntabwo ko Martin Luther King yabisize ariko bikiri rero iyo yaravuze ati yes
ushobora guhura n'ibibazo ariko aravuga ati se none ikibazo kandi abanyarwanda benshi barakigira nawe wavutse baratinya umuntu ngo aratinya ngo bazanyica ngo nivuga ngo bazanyica nese ahubwo we yarabajije ati ikibazo muragishurika ntabwo ari uko ikibazo ntabwo ari kizambaho kubera ko navuze aravuga ati ikibazo ahubwo ni kizaba ku bantu ni kizaba ku Rwanda kubera ko nicecekeye ikibazo ni kizaba ku muryango wanjye ko navuze itaba ikibazo I know ndabizi neza ibindi gukora bishira umuryango wanjye mu kaga so nta hantu bashobora kwaka service yes bashobora no kwicwa ariko si ikibazo ni kizaba nkanjye n'umuryango wanjye cyangwa igikuru ikibazo ni kizaba ku Rwanda n'abanyarwanda nicecekera ese kuko nta muntu washoboraga kuvuga wenda agapfa ari wenyine ariko gakiza u Rwanda amaso yanjye ntaba yarabonye ibyo yabonye amaso y'uriya ntaba yarabonye ibyo yabonye so ntekereza ko ari inshingano ya buri muntu wese kugira urwo rukundo rukomeye urwo rukundo rutuma urenga ubututsi bwawe ukaba umunyarwanda ukaba umuntu ukumva nimwe yavuze Kizito urwo rukundo rutuma ushobora kwirenga ukarenga ibyawe ugatekereza ku Rwanda rw'ejo mwe mwabaye muri kiriya gihugu ntabwo wumva ko ukwiye kwitangaho igitambo nibura ntiyakazagira undi mwana ubona umubyeyi bapfomoje bakuye mu ruhinje bashwinye hariya ntakagira ubona undi mugabo bafashe bakazirika kandoyi akagenda boroga inzira yose akagira ubwo asandara agatuza ntukongere kubona usimbuka umurambo ntituzongere kubona umwana yonka intumbi ya nyina abagore bafatwa ku ngufu bacurwa bufuni na buhora abana n'abasekura mu masekuro abantu bicwa hari urubyiruko rufite imbunda utwana tw'imyaka 15 dusambanya abakecuru batubyaye b'imyaka za 60 hari ibintu vrema ngiyo nitegereje nkabona ko society ibayeho hari abantu ngo bitwa abadokiteri ngo bitwa abaprofeseri umuntu akemera akanamba ku kinyoma vrema reba FPR ukundi meze none Eric reka twibaza ikindi kibazo gikomeye nk'abanyarwanda niki kizaba nyuma ya FPR ni hatagira igihinduka ukutegeka niki kizaba abanyarwanda mutangire mwibaza ikibazo mwe batutsi mwumva mu bututsi cyane nagira mwibaza ikibazo niki kizaba mu gihe abahutu bagenzi banyu ntibibuka barakandamijwe muzi w'igisirikare cyo mu Rwanda ni igisirikare cy'ubwoko abahutu bakirimo nk'abagaragu uko niko kuri urebye muri duhere mu bakuru abayobozi bakuru bose b'ingabo murabizi ko ari abatutsi uretse uramurasira wicaye gusana atazi byarimo igisirikare cyose izabize guziperereza abamukawa mukuru w'ingabo special force ibintu byose polisi byose murabizi ko biyobowe namwe bitwa abatutsi murabizi ko umuvangura muri icyo gisirikare n'umutu wakizamo mukabanza mukamureba mukareba niba ari uwanyu ndetse mukabariza n'ibisekuru ibyo abanyarwanda barabizi none mutekereza ngo niki kizabejo none se aho tubazahora bakandamijwe iteka none se mutekereza ngo bantu ni igihugu nikijira mu ntambara abantu bakarwana niki kizaba niki kiva mu ntambara none se hari ibintu fondamentale na leta ya mbere ya 1990 cyakwiye kuba yaribajije ibintu byo bibazo nyine ese bari abantu bari hariya ko bari mu gisirikare cya Uganda ko batari abagande ko bafite abantu bavukiye mu Rwanda harahari ese dukora ibihagije ngo abantu be bataha mu mahoro tutagiye mu ntambara none se bose yego harabahunze gusa kubera kumva ko batategekwa n'abahutu cyane barabatwara bumvaga nta muhutu wabategeka ntawategeka bumvaga nta muhutu w'umuntu bahatse bagahata se n'abagahaka se na sekuru atabategeka bakumva ko atabategeka ariko hari n'abandi bashobora gutaha iyo leta iza koroshya ibintu cyangwa se igatanga ubwisanzure mu Rwanda abantu bakaba bashobora kubaho batikanga ubututsi bwabo none se atari ubutari kuba ngo arega niyo tujya tunavuga abatutsi tukavuga abangaba bari abakire bakari gwakwa bariyo bari abantu bashobora kubonwa na buri wese uko bari abanyemari none se umututsi wicaye ubu ngubu ku ntebe gusa aribaza ngo ejo hazaba hameze hate Eric muvandimwe nibikomeza guca ese amateka ntazisubiramo ijambo ni ryawe
urakoze Pascal. Ndagira ngo niba wenda nta kibazo biguteye kugira ngo mbere yuko wenda mvuge iyo sije yuko bizagenda nyuma studio banzi dushiriremo akaririmbo nanone kuri noneho tuze tuvuge kuri iyo sije noneho tunasoza kubera ko ndabona amasaha ari kugenda na gahunda za radio zize gukomeza nyuma tugiharira umwanya cyane kuko sije igeze ahantu sensible dushobora kuvuga no kugeza ejo. Ubwo studio sinzi niba twumva kugira ngo yadusubirizamo akaririmbo noneho nze gutangira nkomeza kuri icyo kibazo ubajije noneho tuze no gusoza ikiganiro. Ubwo wenda niba ngombwa tuzacumbukura ubutaha. Turabumva rwose kandi tugiye kugashyiraho ariko mbere yo kugashyiraho nari mfite akantu nagira ngo mvuge ku bintu ndumva Eric wagakomojeho avuga ati abantu bavuga ko baharanira iriya ngoma iriho i Kigali ya FPR bumva ko bagomba guharabika urubyiruko bagaharabika umuntu wese uvugisha ukuri. Ati ibyo bintu ni ibintu mbese n'umushinga baba bazi yuko udashobora kuzabahira badashobora kuzasoza udashobora kuzabyara umusaruro kuko guharabika umuntu uvuga ukuri ntacyo bishobora guhindura iyo azi ko ibyo avuga ari ukuri kandi akabivuga abyemera. Ibyo rero ni ibintu abantu twese tuzi cyane cyane abantu bavugisha ukuri. Ndagira ngo mbabwire yuko birazwi ko ndi gukora ubushakashatsi kuri Kizito Mihigo ku buzima bwe ku masomo yatanze kandi nkora kenshi mbigarukaho hano kuri radio. Ubwo rero icyo kintu rwose ndetse n'indirimbo ze nkazinyuzaho kenshi. Ubwo iki kintu rero cyariye abo bantu cyane cyane ejo bundi aho nshyiriyeho amagambo nakosa amagambo ni igitabo cya Kizito Mihigo aho yavugaga nyine inzira y'umusaraba yanyuzemo. Ibyo bintu rero byaragiye bigwa mu matwi y'abantu mbese bagize uruhare kumwica hari ku buryo baramutse banyibasiye bavuga bati uwo muntu zano bya Kizito Mihigo buri gihe umuntu burya bajya bavuga ngo umurozi iyo washaka kumutorotira bamujyana kumva y'umuntu umupfuye wapfuye arozi burya ngo hari ukuntu byamuzagamo niba ari umuzimu w'uwo muntu kubera ko yamuroza akamwica yangaga kunyura iruhande rw'aho bamuhambye cyangwa se kumva ye. Abo rero bishe Kizito Mihigo nabo iyo bumvise umuntu avuze ko yari intwari avuze ko yari umuntu w'umuhanuzi avuze ko yari umuntu wari ufite ubutumwa bwiza bo bibarya mu matwi. Nguko rero nyine umunsi w'ejo tariki 2 Kamena uwitwa Kalisa n'inyuguti ya K sinzi irindi zina naryo ritangizwa na K yazindutse yandika za Twitter nyine. Ndababwiye ko yanditse Twitter izo mbona mfite hano imbere yanjye ni 7 oya ni 8. Ubundi Twitter ifite amagambo itarenza ndashaka kuvuga inyuguti noneho izo nyuguti rero zararengaga akongera agatangira indi zikarenga akongera agatangira indi agira Twitter 8 avuga Aloyize Simpunga na Kizito Mihigo wanjye. Kizito Mihigo we ahora avuga maze sinakubwira avuga ko ngo ngende umuhakanyi biya nyine bavuga rwose nabandi ukuriya kuri Kizito Mihigo kumurya mu matwi kubera iki ko Kizito Mihigo bamwishe. Niba bumva ko ibyo mvuga atari ukuri nibamungarurire bamunyereke noneho baye bansize ndavuga ukuri. Nivuga amagambo we yivugiye mu ndirimbo nkayashyira kuri radio ko atarayange ibyo bintu bimurya mu mutwe gute. Ubwo rero yaragiye nyine yandika no ku buzima bwanjye abubwira abandi. Ubuzima bwanjye rwose byanangaje ukuntu abuvuga. Ubwo yaravuze ngo Aloyize Simpunga ngo akomeje gushinyagurira nyakwigendera Kizito Mihigo nk'uko yabikoraga ku batutsi bishwe abigizemo uruhare rutaziguye muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ahantu yambonye nahuriye n'abatutsi bishwe muri 1994 sinzi aho ariho ngira ngo ibyiza yahavuga. Ubundi abatazi Aloyize Simpunga wavutse kwa 22 Gashyantare 1960
iyo koko ni itariki yanjye y'amavuko kandi iri ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi hose, ngo yabaye umuyobozi mukuru wa Croix Rouge Red Cross, ariko guhera mu 1991 kugeza muri jenoside yakorewe abatutsi yari sous-préfet wa Kigali ashinzwe imibereho myiza y'abaturage. Ndababwira ko Pascal na Eric kuva mu buzima bwanjye nkubwiye inshuro nazibara nigeze gukandagira muri Croix Rouge ntabwo nazibarira ku mitwe y'intoki inshuro ngewe nigeze gukandagira muri Croix Rouge. Croix Rouge nuwambaza nzi ko yahimbwe na Aridina, ubumenyi bwanjye muri Croix Rouge naho bugabukira ariko kumva avuga ngo nabaye umuyobozi mukuru wa Croix Rouge Red Cross, ibyo bintu abana ese nabaje gukeka ko ari undi wenda dushobora kuba twitiranwa cyangwa nuko. Ubwo rero iyo ni tweet ya kabiri, arazimanuka ageza kuri Twitter 8 avuga ibintu nk'iby'ibinyoma nk'ibyo. Ubwo niwe mwavuga ibijyanye n'ukuri. Ubwo rero ukibaza uti mpunga wenda akantu nakongeraho ni kamwe ubundi ugakomeza. Ikintu nemera kandi na buri wese yakagombye kwemera ni uko ukuri ushobora gupfundikira mu icupa ringiri rya Primus ripfundikiye ukagufungiranamo mu ruganda, ariko kubera ko ari ukuri kugera kugasohoka ni ukuri nyine. Noneho FPR yikoresha nyine abantu nk'uko nyine bari gutera ubwoba ngo simpunga ngo yabaye muri Croix Rouge Joseph ngo yabonye ngo abantu ngo bari kwicwa ngo araceceka. Iyo ucecetse noneho bahita bavuga ati twamufashe, noneho bakazaza kugufata nk'abari gufata intama. Ukuri hano kuri gitangaza ndaguha urugero muri inkiko gacaca zabaga nari nkiri mutoya, ariko kubera inkiko gacaca zasaga n'izireba abahutu zarebaga abahutu bose, nagiye kumva inkiko gacaca. Noneho nyuma haza sije bari kuvuga umuntu ashaka gushinja umuntu ngo ko yakoze jenoside ngo sahura n'ibiyiko byo kurisha ngo asahura ngo ibiyiko, kandi uwo muntu yarapfuye muri 1978. Ntibavuge n'ibiryo nibura ibiyiko. Noneho kandi uwo muntu yapfuye muri 1987. Ahantu rero kuri kubera igitangaza hari umuturage waturitse aravuga ati twemera yuko ibi bintu harimo kubesha, ariko noneho mureke tugerageze kuza kubeshera abantu, tubesha ibintu bishobora kuba ari logique, batikana kana utazi ko yapfuye muri iyi myaka, none se n'umuzima waje kwica abantu no gusahura. Urumva rero ni ukuri kubera igitangaza. Nakuvuga ko nashaka kongeraho murakoze. Oya nibyo. Ubwo rero nibazaga ko bagira ngo nzageraho nceceka se kuvuga ko Kizito Mihigo yari intwari, ko yari intumwa y'Imana, ko yari umuntu wari ufite ubutumwa yarutuzaniye. Bumva ko ibyo binyoma bashyira kuri Twitter, dore ko bafite n'umwanya. Ngewe wa mu mwanya wo gukora ibingi ukwandika Twitter 8 na kwandika Twitter zifite akamaro zizagira icyo zimarira abantu. Bibwira ko ibyo bintu hari icyo bishobora gutwara arizi simpunga, cyangwa ngo bigira icyo bimbwira, cyangwa ngo ahubwo ngewe bimpa izindi mbaraga. Ntabwo babizi rero buriya ntabwo ngewe ndavuga nti umurimo wanjye nawukoze. Iyo mbonye ikintu nk'iki ngiki baramutse bavuga ibi ndavuga nti nakoze kuko arega buriya simpunga ari ikintu ugomba kumenya, ugomba kumva. Ntabwo abantu burya nge nkunda kubivuga, umuntu wanga abatutsi ntashobora gukunda abahutu, n'umuntu wanga abahutu burya ntashobora gukunda n'abatutsi. Abantu burya ntabwo bafite santima z'abatutsi ntibakubeshye. Kizito aba bamushaka nk'igikoresho, ntabwo bamushaka nk'umugabo Kizito yaba yaje kubaho. Bamushaka nk'igikoresho bashobora gukoresha cyasaza bakajugunya bakagikoresha uko babishatse. Ntibamushaka Kizito ngo batekereze nk'uko batekerezaga. Rero ni ngombwa ngo bakwatake, kukwataka ni ngombwa, byo ni ngombwa, kuko ntabwo bagufite ngo bakunige. Icyo bagomba gukora rero ni ukugusebya. Noneho kandi iyo bagusebya si wowe babasebya. Ibise biransebeje cyangwa bimpesheje agaciro. Ngewe wampa Imana ngo aba bantu ngaba ntibazamvuge neza, kuko bamvuze neza rwose nasanga mfite baratagitinga nyine rwa rubyiruko boza mu mutwe ngo barwereke kote negative, bavuye ngo simpunga
wa undi uvuga aragira umuringo avuga ati se kuko burya simpunga burya nibyo yakoze necyo nyine binakuye na kiganiro cyo gukora ukuri ahubwo uruhare rw'abantu bumva ayo magambo ngo babifata gute kuko mu bigaragara usanga kuba ibinyoma bikiriho uko ari abantu babyumva bemera bakabyumva ndetse batanabyemera ntibakorerwa uruhare riki yavugaga ntibanabivuguruze nk'ubu hashobora kuba hari abatutsi bakuze mwabanye ndetse bari n'ahantu heza bashobora kuvuga iyo batatse rero umuhutu mugenzi wawe wenda ngo witwa umututsi kandi uzi ko mwabanye ntuhaguruke ngo rwose atanabigusabye usenye ibyo bintu bamuvugaho uba wifatanije n'abamuvuga ndetse niyo yagize ikibazo akicwa uba wifatanyije n'abishe ni nyine rw'uruhare rw'abantu rwa sosiyete muri rusange sosiyete twebwe nk'abantu none bitubaho nta ruhare tubigiramo ko ntabwo biba bikwiye ko umuntu arenganwa wenda n'urugero hari abarenganwa kandi bakarenganwa umuntu akaba azi ko wenda ni umututsi azi ko runaka yamurokoye yamuhishe bakabana ndetse ibyo byose yarabibonye ariko akarengana ugakishishikira ibyo rero ntibikwiye abanyarwanda tugomba tugira izo ndangagaciro hano aba ngaba bo bakwataka ntibwagutangaza gisubiye mu mateka usanga nk'umuntu rwataka usanga ari we wishe umuryango wo kwa runaka ari we wishe wo kwa runaka ari we wajyanye utwaye imitungo kwa runaka abasanga nabicanyi ntabwo rero aba ngaba niko babateye ahubwo icyo ndenganya sosiyete muri rusange nkatwe nk'abantu naho bariya bo kwataka bagomba kwataka nyine ariko ntabwo ari baba batanga nka sivuga ko bo barabizi ko ufite umutima ukomeye ahubwo bataka sosiyete barataka abanyarwanda muri rusange ibyo uvuga rwose birahuye Pascal kuko naje kureba nyine ndi gushaka izo Twitter kuko nizejo hari nyinshi zari zaraje nyuma yazo nzishaka nibwo naje kubona abo abantu bohereje za tag nyine uzi ko iyo umuntu yanditse Twitter hari abantu bataginga nyine kugira ngo bazibone noneho nje kureba mbona mu izina ntari nasaga nkaho ntakibuka neza noneho mbona ni Hélène Kampire Hélène Kampire iyo zina ko numva riragize noneho nibuka ko ari wa wundi washyize avuga kuri ya 250 TV kuri YouTube bavuga uyu Hélène Kampire avuga ko Victoire Ingabire agomba kwicwa urumva noneho murebye nsanga babandi n'uyu Kalisa nawe wagize nuza niwe bakorana dore na profile ye iriho ifoto ni wa wundi nyine wo kuri zambuga ataginga ngo Rwanda remembers ARG family JRG Rwanda ibuka Rwanda mbese nkuko bivuze baba viza kwanduza ubwonko bw'urubyiruko kugira ngo barujyane mu rwango mbese no kwigisha urwango muri make nishuri bakozaga kundi ko kwigisha urwango n'inzika mu bantu umuntu rero akibaza ati aba bantu birirwa bavuga batangaza ibinyoma bisakaza urwango byigisha urwango ahangaha nkamwe rubyiruko ari mwebwe turi kumwe ari nabandi bazumva iki kiganiro aba bantu nabo n'urubyiruko n'aba ba Hélène Kampire y'umurebye ku ifoto n'aba ba Kalisa n'urubyiruko n'abasore ni nkamwe umuntu akibaza ati ese muzabana mute muri kiriya gihugu twebwe turabasaza turabyina tuvamo ariko niba musigaranye izi nzika ndababwiye hari akazi bose mujye mugira za message muha bagenzi banyu b'urubyiruko message zumvikana kandi rwose zihumuriza kuko abantu nk'aba ngaba bigisha izinzangano n'abantu bahahamutse n'abantu bakeneye kugushwa neza n'abantu bakeneye kurururwa bafite ibibazo bikomeye cyane ndetse hari n'abantu baba specialiste nk'abapsychologue n'iki bari bakwiye kubafasha ariko cyane cyane burya societe n'abandi n'urubyiruko nkamwe mungana nabo mujye mubahereza akaboko rwose mubafashe kuko
aba bantu ngewe bantera agahinda cyane kurusha uko bashobora kubabazwa n'ibyo bangiza. Ako gahinda rero ngewe nkavuga nti nyabuna rubyiruko mujye mubafata akaboko ntimuzasubirishe urwango urundi rwango rwose. Ubwo butumwa nsoza, ubwo butumwa nibwo nagira ngo ngereho mbere yuko mbaha ka karirimbo mwari musabye, ndetse tugenda tugana no ku musozo w'ikiganiro cyacu. Reka rero mbashyireho akaririmbo ka Byumvuhore n'ubundi turuhukaho gake. Ntagerayira mu magambo ya kubwira nyinuko wemera nangwa wanga kubimure abafite umutima ukeye akagira inenge yo kwemera bose akumva yuko ari nawe umubeshya yabimenya bikamubabaza cyane. Nze mubabwire munyabinyo arabigaragaza bari gihuha kandi agenda gikwiza. Uwo aravuga nk'uri nk'amabuye ntabwo yaryamye yibaza byinshi kubyo azinduka areshya umutwe akawuteka imwe bikamurira. Atera ubwoba abanyakuri bagaceceka kaguma abeshya gacya. Nyuma y'ako karuhuko reka dusubize ijambo Eric Maniriho wari ugiye kutubwira ku kibazo nyine bari bamaze gutegura kuganiraho we na Pascal Manirakiza. Eric, ijambo ni ryawe kuri cya kibazo wari ugiye gusubiza. Murakoze, simpunga kunsubiza ijambo. Nongera gushimira mugenzi wanjye dufatanyije mu kiganiro, nongera no gusuhuza abateze amatwi bose n'abakurikira radiyo Urumuri. Nkomeza kubashimira n'ibitekerezo bakomeje gutanga. Rero mugenzi wanjye Pascal yaramaze kubaza ati nyuma y'aya mateka yose u Rwanda rwanyuzemo n'abanyarwanda muri rusange, ati nyuma hazakurikiraho iki? Bwana Pascal, rero uko mbibona njyewe ni uko urabona hari abantu mu banyarwanda, hari abantu bantibindeba, nibaza ko bazanahoraho bantibindeba baba muri sosiyete zose. Hari abantu bazi ko bashinzwe kurira, guhora urira, ayi Kagame yanyiciye, ayi bamutwaye, ayi bamunize, ayi bamurigishije, ntumbaze ibyari byo kurira. Nyine ni ukurira. Ejo umunyarwanda aho bigeze no kubyuka akarira, nuko akihanagura nta kundi. Noneho bavuga ngo wingo, none se ngo wowe ngo Pascal, ngo wowe ngo Eric, ngo uravuga gusa ngo n'amagambo, ngo urabona ngo iriya ngoma ngo Kagame ngo azavaho gute, impinduka zizaba gute? Nigeze kubivuga mu kiganiro cy'ubushize, ndavuga nti umuntu utegereje impinduka nta kintu akora, aba ameze nk'umuntu utegereje ubwato ku kibuga cy'indege. Noneho uravuga ngo imbunda ngo niziboneka ngo muzambwire ngo nzaza. None se wananiwe gusimbuka umukingo, uzashobora gusimbuka urukiramende? Usibye ko ibintu bijyanye n'imbunda no kongera kumena amaraso nje ntazigera biparticipamo, kubera ko turi abanyamahoro, turi abana b'u Rwanda kandi b'abanyamahoro. Rero ikintu navuga aho ngaho ni ukugira ngo nsubize Pascal ngo bizagenda gute? Bizagenda gute se nibikomeza gutya jistoma? Tuzakomeza turire kugeza igihe nyine ntazi, kugeza igihe buri wese azavira ku isi. Ariko hagakwiye gufatwa ingamba cyane cyane ku rubyiruko, kubera ko desite yacu, donc amerekezo yacu, amerekezo y'u Rwanda ari mu rubyiruko, ari mu maboko y'urubyiruko rw'u Rwanda, ntabwo ari mu rubyiruko
ntabwo ari mu bantu nka ba Kagame bafite amaraso ku ntoki birirwa bari kwica abantu, yarangiza ugasanga niwe uri kuza kwigisha abantu ngo avuge ngo ubumwe n'ubwiyunge gute kandi waramaze abantu. Ibyo twebwe nta kintu bitureba. Naho ikintu navuga uko bizagenda, niba urubyiruko rudahagurutse tuzakomeza turire, ariko twakwiye kumva ko ari responsabilité zacu twebwe nk'urubyiruko kugira ngo tubohore igihugu cyacu tuvugisha ukuri, kubera ko igihugu ntabwo kizabohorwa cyangwa ngo kigumanwe n'abantu bafite amaraso ku ntoki nka Kagame waje akajandika igihugu mu maraso, yarangiza akaba wirirwana n'ubu ari kuririmba ngo nzabica ubundi akagenda ngo ubumwe n'ubwiyunge. Uri nkande uri kuvuga njyewe navukiye mu Rwanda nkurira mu Rwanda, nasohotse mu Rwanda nyuma. Kagame yakuriye muri Uganda, yiga muri Uganda, urangirukana mu gihugu nkande. Ntabwo ari igihugu, ntabwo ari gabane cyangwa ntabwo ari isambu y'ababyeyi bawe, ni igihugu cy'abanyarwanda n'urubyiruko rw'u Rwanda, ntabwo ari igihugu cy'abana bawe nawe cyangwa n'abambari bawe. Rero nkagira mbwira ngo destin ni yacu, ni twebwe tugomba kugira ibyo dukora kubera ko nitwe tuzibakira amateka. Kandi nabyo ngasanga ni naco gihe, kubera yuko uzarebe revolution zose zabayeho ku isi zakozwe n'urubyiruko bari bageze mu myaka yabo. Donc ubu ni twebwe uajame. Ndagushimira Pascal, ndumva ruko nabivuga muri makeya, ubwo niyo hari ikindi wakongeraho ijambo ni ryawe. Urakoze. Urakoze muvandimwe, nanjye sinabura gushimangira ko rwose nta bitangaza bizaba. Gusa buretse no kuvuga ngo nabari hanze cyangwa se n'abahutu bakanabirwe muri rusange, ko muri rusange burya n'abahutu bakanabirwe n'ubwo hari n'abatutsi babigenderamo, ariko ikibazo nyamukuru abahutu bo ntibivugwa. So ntabwo burya n'abari muri FPR bizabahira, ahazaza naho ntihazabahira, ko nta bantu burya bakandamizwa iteka ntibishoboka. Kandi iyo abantu bagiye gukora za revolution babikora nyine uko ubutegetsi bumeze, ko ntabwo abanyarwanda nibategeza ko revolution bazakoresha buri kintu cyose bahuye nacyo. Ibi basaba n'ibigaragambye, niba bashobora kwigaragambya nibaza ko ariyo nzira bazakoresha, ariko bamaze kugaragara ko bidashoboka. Niba babona n'imbaraga bakoresha intwaro bazabikora. Sinibaza ko abantu bo muri FPR n'imiryango yabo bo bazarokoka. Hari ijambo umunsi umwe ya Addis Ababa igihumbi magana cyenda za 63 ndatekereza niba atari na 4 na 3 mu kwa gatanu, inama ya EU Afrika yunze ubumwe cyangwa se African Union yabaye icyo munyari oyowa kwabaye African Union muri za 80 aho ngaho, seri muri za 62 bahari, ntabwo nibuka, ariko yari abagibuzo ba Afrika bari bateranye ya Addis Ababa. Yari uko Kwame Nkrumah yari akiriho, ba Haile Selassie bari bakiriho. Kwame Nkrumah yafashe ijambo abwira baraho. Kwame Nkrumah yari umugabo w'umuhanga, perezida wa Ghana, yari umuhanga cyane. Ntekereza ko bizagorana kongera kubona umwirabura nyuma ya Marcus Garvey hazaga Kwame Nkrumah mu bayobozi bari wa Afrika. Kwame Nkrumah yari afite ikintu cy'ubwenge, yirebaga kure kuruta undi muntu wese w'umwirabura ariko kiragihe muri Afrika. Yarahagaze abwira abayobozi b'abanyafrika, ababwira bati nubwo mubona abakoroni bagiye, ntabwo bagiye gusa, ahubwo bakoze ikindi kintu bita new colonialism. New colonialism ni ubukoroni bushya buzaza, ntabwo bazongera kuza ngo badukolonize, baza n'abapadiri n'abaki bose badukolonize, ahubwo bazakoresha abirabura bagenzi bacu, noneho base naho babakoreremo, ndetse ariyo biba new colonialism. Arababwira ati Afurika rero kugira ngo yirinde ibyo igomba gushira hamwe, igomba kwiyunga, bakiyunga bakajya hamwe, ku buryo niho bazashobora gutandukana, gukumira new colonialism, kugira ngo ibihugu bise n'ibirwanira hamwe, ku buryo umuntu adashobora gukora kudeta ahangaha, ku buryo bambatse ibihugu batashobora gukoresha nk'umuntu wa Idi Amin ngo akore kudeta. Ko Kenya agomba kubiraho hafi, Tanzania hari, u Rwanda ruhari, Afrika hose hari, ku buryo atashobora kubitinyuka niyo yabikora bikaba bidashobora kumuhira. None yatangiriye kuri Haile Selassie, niko ntekereza, amutungurira kiramubwira ati Haile Selassie, Afrika nitajya hamwe ntabwo uzigira ubona Afrika, ntabwo uzigera ugumaho, ntabwo uzagera kuri Afrika ya nyayo, ntabwo uzabibona.
abwira umuyobozi wari perezida wa Centrafrique amubwira ati nawe ntabwo uzabuhari, abwira abayobozi bose barahabatunye intoki ati muri mwese ntawe uzabona Afurika, ntawe uzaguma kubaho, nanjye ubwanjye nkwame kuruma nta ariko sinzaguma kubaho. Kandi niko byamugendekeye. Kudeta zatangiye menya ikubeta ya mbere yabaye muri Togo biko ntekereza, za Nigeria hakorwa kudeta za murabizi ibihugu byose za Uganda muri Tonobota kore kudeta za Idi Amin, ibihugu byose haba kudeta muri Afrika ahantu hose abreza barishwa ba Patrice Lumumba barishwa. Ibyo yavugaga bibimpamo biraboneka, nta majibaho abantu barishira bagategura ahazaza habo. Ibyo yavuga niko byamugendekeye, ndetse nawe ubwe akorerwa kudeta, yemwe agwa no mu buhungiro apfunye kugira tugize mu gihugu. Afrika murayibona ubu dushobora kugira dushobora kwitorera umuyobozi keretse ashizweho na CIA. Ibi rero ni nabyo bizaba ku Bahutu n'Abatutsi. Ejo rubyiruko rw'Abatutsi mbabwire, namwe rubyiruko rw'Abahutu mbabwire, ari mwebwe ari Abahutu, ari mwe Abahutu, hari mwe Abatutsi, ntabwo muzagerayo nimutashira hamwe. Ndabarahiye niko kuri, ntabwo muzagerayo, nta na kimwe muzageraho. Uwitwa Ngugiyo Kiyongo muri Kenya mu gihe cya Mau Mau barwana n'abakoloni b'Abongereza yavuze ijambo rikomeye mu gitabo giravuga ati ntabwo intwaro abakoloni bakoresheje bakoloniza Afurika ntabwo ari zari ziramunda bari bafite nubwo tukaba dufite amacumu. Aravuga ati intwaro ya mbere yakoreshejwe kugira ngo baturimbure, batware ubutaka, batware n'abacu, yaba no mu gihe cy'ubucakara, ni ikintu kimwe, ni amacakubiri yari hagati y'Abanyafurika ubwabo. Rero Abahutu n'Abatutsi rubyiruko, ndagira ngo Abatutsi bafate umwanya batekereze ku ruhare rwabo muri iki gihe, abo abitwa ko ari Abatutsi muri iki gihe. Abahutu no batekereze uruhare rwabo muri iki gihe, batekereze na responsibility ejo tuzaba dufite mu Rwanda rw'ahazaza. Ese rubyiruko ko twize ko muri mu Burayi murumva Abahutu batisanzuye muzagerayo mwe Batutsi? Ese Batutsi Bahutu murumva ko Abatutsi bazagerayo mutarimo? Ibibazo biri fundamental, ibibazo bidukura muri comfort zone, bikora ku byo bisa ubwoko bwacu, tubyibaze muri iki gihe. Ese ntudafatikanya? Ese n'urugero Abahutu uyu munsi bakoze bonge bagakora revolution ariko bakayikorana n'ubundi ari Abahutu gusa, ese bo bazagerayo? Iki kibazo ngisigiye bene wacu b'Abanyarwanda, vraiment musubiza agatima impembero, twongere twibuke isano dufitanye, twongere twibuke u Rwanda, twongere twibuke hazaza h'abana bacu tudahari, tureke amarangamutima cyane mu bize rwose. Ndashimanya ko twagira mu nguye kuri la letter yanditse akayandikira ngo abantu bize, mwongere mwe mwize vraiment, mutekereze ku Rwanda. U Rwanda rutagira justice, u Rwanda rutagira liberté, u Rwanda igisirikare cy'ubwoko, polisi ari y'ubwoko, inzego z'iperereza ari z'ubwoko, umuntu yicwa gusa, umuntu bamureba gusa batamukunda ngo gifite inyenga bitekerezo bakagifunga imyaka 20 umuntu ahaguruka gusa yavuga ngo nabandi barapfuye, agakubitwa ifuni batitaye ko ari umusore nka Kizito, umusore nka niyo mugabo umuhanga, umunyeshuri umwari muri kaminuza w'imyaka 38 akaburirwa irengero gutyo gusa. Umuntu nka Sankara akaba yiteguye kuba muri gereza nawe ntituzi ko azavamo, abantu bamushente bakaba bafunze, abantu ngabayingabire bakaba baburabuzwa n'ubakurikiye bakamukubita ifuni, nta butabera buriho. Nta Batutsi mwumva muzagerayo? Abahutu mwumva muzagerayo nimudashira hamwe muri iki gihe cyane mu rubyiruko? Ese niye nkuru tuzasiga imusozi? Njyewe nasoreza umuvandimwe ikintu bafite ikindi yavuga, cyangwa se umuvandimwe Simpunga uri kuri tekinike, numva nasoreza ngiye kubwanye, numva nasoreza hangaha. Murakoze. Urakoze Pascal kubwo gusoza ikiganiro. Nanjye rero ndabashimiye Simpunga nawe Pascal twafatanyije, wakoze kudufasha muri studio Simpunga, kipe yawe. Ubwo rero narangiza mbwira kandi nshimira Abanyarwanda badukurikiye kandi badutera akanyabugabo.
mbashimira cyane mbifuza n'umugoroba mwiza nongera nibutsa urubyiruko yuko ntabwo njyewe na Pascal turi hano turi kuvuga u Rwanda cyangwa dukunda u Rwanda kubera yuko twavukiye mu Rwanda ahubwo nuko u Rwanda rwatuvukiyemo nguko bivuze kubera ko Pascal yakomoje kuri Nkwame Nkuruma niwe wabivuze aravuga ati nkunda Afurika kubera yuko navukiye Afurika nuko Afurika yamvukiyemo. Ubwo rero turabashimiye ndumva nta kindi twarenzaho ikiganiro cyo nakagaruka ubwo naho ubutaha ndabashimiye ndifuriza n'umugoroba mwiza murakoze. Itagira inzara ibumbatira isimbi ntugatambuke sinshaka gushyushya imitwe ya rubanda sindahira nk'ababeshya sinisigihuha nk'abariya simbeshya nka se